umuhungu nyine umva kwereka umutwari duhararanye twasomanaga buri kanya noneho hari aho twageze aho turasomana kurekurana biranga mani umuhungu yari yagusoma ukagiraho wowe ubwawe ushyukwa mani atanagukozeho urumva atagukarishije oya uri gusomana gusa umuhungu yaransomye noneho nawe nyine niba ariko yari yabyiteguye mva yarameze neza mu kanwa ameze neza umva yiburushe nta myanda ntaki umuhungu yaransomye mva turyana iminwa noneho akajya asohora ururimi agahita arunamika umva kandi byoroshye biri simple mva nkahita musoma nyine ururimi nkahita ndunyunguta hashira akanya nanjye nkahita nsohora urwanjye nkahita ndumutamika mva nkaba mfashe umunwa nawe akabafashe umunwa twarasomanye neza kurekurana biranga mva biranryohera noneho ubwo bigeze hagati mana yanjye numva noneho ndashyutswe mana twasomanye iminota igeze nko mu icumi neza kumurekura birananira ngeze aho numva ndashyutswe byatari ndavuga uti mana we ibintu ndabigenza ni ubwo hashize akanya umuhungu arangije agiye atangira kunkoraho noneho ubwo kuko nari natangiye uruti gushyukwa yatangiye kunkoraho noneho numva amashanyarazi aramfashe noneho urabona abakobwa kenshi iyo twashyutswe mva ushaka kunyara buri kanya kandi se shaho wagerayo ukanyara iki ko ari ubuntu buri aho bw'amafuti nashatse kunyara ndamubwira uti shahe reka njye kunyara arandika njya kunyara mana udukari tw'amafuti kumba ubwo kubera yuko ahubwo igitsina kiba kiri kukurya ugira ngo urashaka kunyara kandi utabishaka ariko mana yanjye uwo mwanya nageze kuri tuwarete kuko nari ntwaye telefone bitanu nandikira fifi ndamubwira uti umva wa mujama tumaze gusomana utari kundumva napfuye azi gusomana afite iminwa yoroshye nyina bize abakobwa tugira inkuru umva n'agaheri kari heze kavuge kari kumabye ushobora kugenda ukamubwira utafite agaheri kari kumabye abakobwa ntabanga tugira dutandukanye n'abahungu urabona umuhungu ashobora kuza akagutera sitori akakubwira uti nariye umwana uryoshye ariko icyo kujya kukubwira uti afite ibi n'ibi ntabwo ari nkatwe twebwe tugira umunwa ku buryo hari igihe waba ufite nk'agaheri cyangwa se kukabona umva ukabimubwira ubwo rero umva neza umwandikira mesaje utari ko nashize umuriro uri kwaka uyu naragiye nyine njya kunyara maze kunyara reba ko akunda umanura suve wareba nyine mu ntuze gutyo ugahita ubona yatose narebye gutya kuri suve mbona hatangiye kuzaho bwa buntu nyine buretuka bumeze nk'ubumyira mana winshaga agapapiyeje nike ndabuhanagura kugira ngo nyine mvire mu ikariso mana mpita mbona nyine ko nashize ubwo naritunganyije ndagaruka maze kugaruka ndongera nicara aho nari nicaye ariko kubera ukuntu umutipe yari yansomye mana yanjye numvaga twaguma dusomana kuko nari nayibonye ko asomana neza byatari niba karagaharo umva umuhungu twarongeye turasomana noneho uguma gusomana atangira kunkarisa kandi ejo oredi nzi nabishatse yarankarishije urumva mana mbega umuhungu wagira ngo ni ibintu yagiye akiga mu ishuri urabona nyine kuva ku kintu kimwe ukajya ku kindi nyine sitepu bayi sitepu niko umuhungu abigenza nimba ari ibere ararikarisa mpaka ribanza rihagarare imuka nimara guhagarara imaze kuba nk'urukwe nibwo arimuka kandi niyimuka aramanuka hasi gato umva umutipe yahereye hehe yahereye mu ijosi ubwo nagiye kumva numva atangiye kunkoza ururimi mu ijosi yazajya akoramo nyine nka gutya ari kunkozaho ururimi nkabyumvira mu bintu mva mu bintu harimo imisonga mana yanjye ndi kuvuga kuko uyu muhungu yaretse kwirirwa nkarisa ngewe ko nabishatse kumbe ubwo nawe nyine abona ko uri buryamanye n'umuntu bwa mbere nawe ashaka kunyemeza nyine nyereke ko nawe arenze nawe azi gukarisa umuhungu yarankarishije urumva ngiye kumva mbatangiye kunkoza ururimi hano gutya mu ijosi kandi ubwo kuhakoza ururimi niko ari gukora ku mabere akora ku matako ahantu hose yarangiza agahita aruzamura agahita arukoza mu gutwi mwana we agahita agaruka akansoma umva narashyutswe nyine byanyabyo pe byanyabyo noneho ubwo umusore
arongera aramanuka atangira noneho kunyonga amabere kubera ko icyo gihe nyine yanarishije akoresheje intoki atangira kuyonga. Baza ngo kuyonga gute? Yanyuzagaho akarimi gusa, buri wese buragira sitire ye, yanyuzagaho akarimi gusa nabyo kuvuga ngo arayonga cyane. Noneho yagakozaho ameze nk'utabishaka, umva bikangira igita, umva mana we, noneho nageze aho numva neza kwicara byananiye, igitsina kiri kundya, numva hatsemo umuriro, ndavuga uti umuhungu yandongoye kuko mana yanjye use musabe mbigenze nte. Umva ndongera njya kunyara, ndongera ndagaruka nanyaye nk'inshuro nk'esheshatu, buri kanya njyayo, kandi se sha nagira ugira ngo ngasanga ndabishaka, umva. Utuntu tw'utuzi tw'ubusabusa, ahubwo igitsina hari ukuntu kikurya mani, neza ukajya wumva ushaka kunyara kubera umunsi ukwe gusa. Ubwo byageze aho noneho wa muniga amaze kunyonga amabere atangira kumanuka no hasi, umva. Twageze aho twese tumaze gushyukwa, umutipe ngiye kubona murakuye n'imyenda, umva mpita mbona afite bolo ya danje, mbona nyine afite imbura imeze fresh, amaze gukuramo, umva mpita numva ngize amatsiko yo kuyonka, ariko nkumva biratinda, nkumva ndashaka turongorane. Noneho ariko ubwo mani nyine nubwo nagize amatsiko yo kuyonka, ngewe usanzwe ntago nari nakonga imbura y'umuhungu kubera yuko ntago mbikunda, ariko kubera ukuntu numvaga nshaka kumwemeza nari navuze uti nayo ndayonka. Ngo umuhungu yamaze gukuramo byose, abarenge usigaye ntarakuramo, mpita mbanza gukuramo ikanzu nsigarana nyine agasutiye, umva kamfashe, kamfashe hano hejuru gutya kahafunze ku buryo waza ukahicara, amabere gutya yatumbaraje. Maze gukuramo ikanzu nsigarana isutiye, ninuza n'ikariso, umva kano gakariso nyine ku rwembe kaba kameze nka supanete. Ubwo umuhungu arangije umva araza aratangira nyine akajya nkora ku mabuno, nkora ahantu hose, noneho ndangije ngewe mpita mpfukama kuko nari nashyotswe mbona byatinze, mpita mpfukama ndayonka mani, mpita nyonka pe, ntabyo narinzi, mva naba nkubeshye, ariko njye nakoze ibyo nabonye muri videwo zo mu mafilimi, uko nabonye umukobwa yifata akajya yonka nyine akoresha n'intoki akajya yonka ameze nk'uri nyine uri gusayinga, nibyo nakoze. Ariko ikintu cyanunguye, mbega ibintu nabikoze neza mani, hahandi ukora ikintu noneho nawe ukajya wumva waryohewe, narayonse ndayonka ndayonka, noneho ubwo ndavuga utereka nigane ronge no hasi ku mabya, nikoze aho ururimi rariho insike zikomeye zari zingasa ururimi, ndavuga ati sha ibyo wapi, ibyo ndabireka. Ubwo umutipe maze kumwonka mani yanjye, umutipe twararyamanye turi ibintu byari biryoshye, umutipe twararyamanye mani gakeya, bigenda gakeya nyine, byose twabigize simba ariko biryoshye, umva ndamubwira uti ndi kuvuga uti singira rutanashye, nkubwira fifi ibintu byabaye, umutipe yarandunguye ndaryohirwa, umva nyuma birangiye twakoze uduturu tubiri, nyuma birangiye naratashye, umva ntaragera no mu nzu kuko fifi twari duturanye, ntaragera no mu nzu ntanahantu ndinjira, nahise njya kureba fifi, fifi akimbona uti byagenze bite, umva nahereye a a zedi mubwira uko byagenze, fifi arangije arambwira uti sha uwo muhungu ararenze we, namubwira ukuntu yafataga nyine imboro y'ukuntu onara ukuntu yafataga imboro ye, urumva akajya yishyira mu mwenge noneho agashyiramo n'umutwe ntushiriremo, akarongoza umutwe gusa umutwe gusa umutwe gusa, byari byansajije ndataha mbwira fifi ibyo bintu, fifi arasara arambwira uti wawu waza ntayipoza ntayiho, nkagira ngo ni blage umukobwa, nkajya nkomeza kumutera sitori z'umusheri wanjye, ejo byagenze gutya, ejo twagiye aha, yankoreye ibi n'ibi, yansohokanye aha n'aha, uzi umukobwa kuko yari azi izina rye, yaragiye ajya kuri fibe ajya gusacinga wa muhungu, aravuga uti nkunde ndyamane nawe, ajya gusacinga izina rya wa muhungu, kandi ubwo minsi muri iyo minsi nuze urumva gihe hashize, gusa ntabwo bahise baryamana, baryamanye hashize nk'amezi atandatu nkundana n'uwo muhungu, ariko umuhungu kubera ukuntu twari twarashimanye twari tumaze kwemeranya ko tugomba kubana
mu mezi ane ari imbere urumva umwaka umwe nta kibazo afite akazi nanjye mfite akazi umva nyine kugira ngo ubundi uriya mukobwa Fifi atangire kuryamana n'umusheri wanjye umva ndabyibuka uriya mutipe twahuriye nyine kuri Fibe Mane turateretana namukunze mbona ari umutipe nyine uri sexy usa neza ukeye none kuvuga amagambo meza umva amagambo aryoshye noneho ubwo hari ukuntu uhura n'umuntu hari ukuntu ucata n'umuntu mana ukumva ari kugukurura yakohereza voice note ukumva avuga neza ukumva nawe ubwawe nyine ugize n'amatsiko yo kumubona uriya munega twarateretanye urumva noneho mu guteretana nuje nanjye kumva nshyushye mu mubiri mfite amatsiko yo kumubona naza mbwira Fifi uti mani kamwere kumujama tuberemo neza ejo ni bwo dufite gahunda yo guhura ndaza ndamumwereka nyine ndamubwira uti wamubonye Fifi amubonye barasaze arambwira uti kari icyoki ndamubwira umva ni mwiza nyine nanjye namukunze byatari imana ifashe saba ari amafoto gusa urumva umutipe mani ntakubeshye twari twahararanye none uwo muniga twari twahanye gahunda urumva hari hashize nk'icyumweru duteretana kuri Fibi twandikira na twoherezanye udufoto utuvideo rimwe twari twapanze ko tuzahura nk'ejo urumva noneho ubwo uwo mukobwa twa Fifi ndamumwereka aramubona arambwira uti uyu musore ni mwiza aramunshimira arambwira uti ejo ni muhura uzambwira uko byagenze mani bwarakeye uwo munsi nari buhure n'uwo muhungu umva naragiye ngura inkweto nshyashya ibintu byose bishyashya makeup zari zashize zose ngiye kuzigura ndaza nikuraho nyine ndirima pe nditunganya twari buhure nka saa munani z'amanywa noneho turi nka saa yine wa mujama yarampamagaye arambwira uti ndashaka tuvugane kuri video call tureba ni urabona amafoto arabeshya tuba twayeditinze noneho ndashaka tuvugane undebe nanjye nkurebe uze nitunahura mu nzira umenye uwo uje kureba ndavuga uti nta kibazo umutipe yarampamagaye kuri video call mani gutya kwakunda ubugikanda ucyemeza nahise mbona umujama yicaye ahantu mu gatebe yambaye agatuza mani yari arenganiye nyine byarananutse ariko ntabwo byari cyane yambaye agatuza mani ubona asa neza ari sexy byatari nyine ubona asa neza pe umutipe ndamubona nawe arambona arambwira uti ndabona uri mwiza ntangira nkora ka screenshot ndavuga uti kaza nkikwereka Fifi ukuntu uyu musore ari mwiza ibyo birarangira saa munani zigeze nafashe akamoto njya kureba wa mutipe umutipe ngiye kumureba mva namusanze iwe mu rugo ndagenda umva ngera ku gipangu ndakomanga yari yambwiye aho ndi buhagarare umutipe aza kumfungurira neza gutya mpita mbona ni wa wundi nyine kwa kundi yigiye guhura n'umuntu bwa mbere mwaba mufitanye amatsiko mufite sitori nyinshi zo kuganira amagambo menshi umva twarahuye mpita muhobera ndamusuhuza nyine turishimirana ubundi aranyakira ajya kunyakira mu nzu iwabo ndagenda nicara nyine muri saro umva nambaye akajipo kagufi shawo amatako yose ari hanze umutipe araza yambaye amatiriningi yereza nyicara iruhande aranyakira ibintu byose turaganira none bitewe n'uko twari twashimanye twenemeranyije ko tugiye kubura sheri nagiye naramubwiye uti rero ntabwo mfite igihe kinini amasaha abiri ndahita naha arambwira uti nta kibazo pe yaranyegereye nyine ashaka kunkoraho ansomye ku itama numva nanjye namusoma nanjye nshima igihe ngiye kumusoma umutipe yari yamaze guhindukira duhita turyana iminwa umva turyana iminwa pe noneho mana yanjye iyo ugisomana n'umuntu mwahuye bwa mbere wumva iminwa yoroshye wumva ibintu byose ari byiza twarasomanye tumaze gusomana umutipe atangira kunkoraho umva agenda nkorakora numva nyine umubiri urahindutse ariko birangiriraho nta kindi kintu yansabye umutipe ntiyigeze ansaba ko turyamana we gusa yarankarishije ankoraho ndashyukwa ntangira gukeka ko ashobora kuba ashaka ko turyamana ariko ntiyansaba noneho niba hari ikintu buriya cyica abakobwa uzihuye n'umuhungu akakwereka ko ari ikiraya ariko nanone ukabona ntabwo abikomeje uhita ukeka ko wamwibeshyeho ariko nanone ukabona nabyo abishaka yabikora kandi yabishora umutipe yarankarishije turi gusomana arankarisa turi kuryana iminwa nkora ku mabere nangira gukeka ko dushobora kuryamana ariko nanjye numvaga ntashaka kuryamana nawe umunsi wa mbere
ariko urabona iyo umuntu yashyotswe yagiye muri mudu ntabwo ajya abasha guhakana. Umutipe yarankarishije ankora ku mubiri hose, amanyonyo akajya ankora aho turi gusomana, birangiye turangije gusomana turekuranye, imutipe yarahindukiye yikomereza ibyanjye nikomereza ibyanjye. Noneho kubera ko yari yamaze kunyereka ikimenyetso cy'uko ashobora kuba ari bunsabe, njye byangumye mu mutwe ndavuga utuye muje mu byanga byakunda, nari bupfe kumpereza ngo ngende atansabye. Ariko ikintu cyantunguye, narinze ntaha atabinsabye, kuko byageze aho ndababwiye uti Sharon aho amasaha ageze ndabona nshaka gutaha. Ariko iyo ukuntu nari namukunze numvaga njye nanansaba ndi umuhe, numvaga ndi free kuri we rwose. Umutipe yambwiye uti noneho reka ngo yerekeze nanjye mfite ahantu nshaka kujya. Manibura n'abajama batazi gutereta, ako kantu karakonta kudahita bereka umuntu nyine kuri indaya kabone niyo waba uriyo. Narinze ntaha umutipe nta kindi kintu ansabye, nahantekereza ayo muhungu ni bwoko ki. Ubwo ngeze mu rugo mbibwira Fifi ndamubwira uti Imana uriya muhungu ni igitangaza, twahuye ndenda ntaha atansabye ibintu nk'ibyo. Mubwira ukuntu yansomye, ukuntu yancyukwishije, ukuntu afite iminwa yoroshye, ururimi rworoshye, umva Fifi nawe aravuga uti wawu uwo muhungu ni mwiza kabisa. Twemeranya ko tuzongera tugahura nyuma y'iminsi itatu wa mujama twararyamanye. Ariko shaho igitsina gore buriya giteye nabi, iyo uryamanye n'umugabo cyangwa se iyo umugabo wawe akurongora neza, ukagenda ukabwira inshuti yawe uti umushere wanjye cyangwa umugabo wanjye andongora neza byatari, cya gitsina gore cyangwa wamara gutera izo nkuru agira amatsiko yo kumva ko umugabo wawe abikora, cyangwa ugahita yimajina ko umugabo we nawe ashobora kuba atabimukorera neza cyane nk'uko we babigukorera. Urumva Fifi yari umuntu tuganira ibintu byose, yaba yahuye na sheri we uwo munsi yamubihirije akabimbwira, yaba yamuryohereje akabimbwira. Ubwo umunsi wa mbere naryamanye n'uwo mujama yari umunsi nyine twari twahanye gahunda yo kongera guhura. Mva umunsi twari twahanye gahunda yo kongera guhura nabwo naritunganyije, ariko umunsi twari twabiganiriye kuri telefoni arambwira uti uteye neza uyu munsi nturi bugenda utampaye, nkabigira blague. Ariko ndavuga uti ntawamenye, twari dufitanye gahunda yo guhura n'ubundi saa munani z'amanywa guhera saa tanu, gahunda bari ukwitunganya. Naragiye mfata jirete ndogosha, nogosha mu kwaha, nogosha insya nyine ku gitsina hose nditunganya nigira neza, kandi urabona ugiye kuryamana n'umuntu bwa mbere nyine mva ushaka ko umwemeza. Naragiye mfata jirete ndiyogosha igitsina ndacyogosha neza, bene hariya mu mpande hariya ubona bikorana kuzimaraho hose nzimaraho neza. Mva mbwira Fifi uti mani yanjye mfite amatsiko singira arota ngezeyo. Fifi nawe akanyereka ko rwose nawe yabyishimiye. Umva naragiye saa munani njya kureba wa mushere wanjye. Umutipe twararyamanye mani gakeya, bigenda gakeya nyine, byose twabigeze simba ariko biryoshye. Umva ndi kuvuga uti singira arota ntashye, nkabwira Fifi ibintu byabaye. Umutipe yarandunguye ndaryohirwa. Umva nyuma birangiye twakoze uduturu tubiri, nyuma birangiye naratashye. Ntaragera no mu nzu Fifi twari duturanye, ntaragera no mu nzu nta n'ahantu ndinjira, nahise njya kureba Fifi kiva kimbona uti byagenze bite. Mva nahereye a azede mubwira uko byagenze. Fifi arangije arambwira uti sha uwo muhungu ararenze we, namubwira ukuntu yafataga nyine imboro y'ukuntu onara ukuntu yafataga imboro ye, urumva akajya ayishyira mu mwenge noneho agashyiramo n'umutwe ntushiriremo, akarongoza umutwe gusa. Byari byansajije ndataha mbwira Fifi ibyo bintu. Fifi arasara arambwira uti wawu waza mpayiho. Nkagira ngo ni blague umukobwa nkajya nkomeza kumutera sitori z'umusheri wanjye, ejo byagenze gutya, ejo twagiye aha, yankoreye ibi n'ibi, yansohokanye aha n'aha. Uzi umukobwa kuko yari azi izina rye, yaragiye ajya kuri Fibe ajya gusacinga wa muhungu, aravuga uti nkunde ndyamane nawe, ajya gusacinga izina rya wa muhungu. Kandi ubwo muri iyo minsi noze icyo gihe yari yashize, gusa ntabwo bahise baryamanye hashize nk'amezi
baryamanye hashize nk'amezi atandatu nkundana n'uwo muhungu, ariko uwo muhungu kubera ukuntu twari twarashimanye twari tumaze kwemeranya ko tugomba kubana mu mezi ane ari imbere, urumva umwaka umwe nta kibazo, afite akazi nanjye mfite akazi, uwo nyiza gushyabura amezi ane. Uwo mukobwa Fifi nibwo yatangiye gushuka wa musore ashaka yuko baryamana, kuko nyuma yaho naje kubwira uwo muhungu uti mfite umukobwa n'inshuti yanjye witwa Fifi arakuzi, uti nawe ni wowe utamuzi ndashaka muzahure. Mu gihe batarahura byarangiye bahuriye Fibi, Fifi yaragiye aramwandikira nitwa Fifi aramubwira uti kana kuyo n'uyu yarakumbwiye, numva nyine uri umwana mwiza uri inshuti nziza numva ndakwishimiye. Ubwo ni uko nguko Fifi yatangiye kuvugana n'uwo mushere wanjye, ariko Fifi kubera yuko gahunda yari afite yari yukumva neza ibintu namubwiye niba ari byo, nyine numva namubwira gukora umushere wanjye ankorera ibintu wagigenza gukena gutya akumva arusha umushere we utukuryo nyine, agahita avuga uti mana wisha usigushere wanjye we kuko ibintu niba atajya abikora wameze gutya ameze gutya, nyine numva hari igihe umuntu akuratira umuntu we ukumva koko umuntu warenze uwawe. Umva byarangiye uwo mushere wanjye batangiye kuvugana, rimwe baza gupanga guhurira ahantu ngo mu mujyi barahahurira, numbaza ibyo bagiyemo bisanzwe nyine urumva ko ari ugucirenga bisanzwe, nyuma yaho baza guhurira mu rugo batangira kujya baryamana. Mu kuryamana barabimpisha, umukobwa nyine ko nta kintu twaheshanyaga yarambwira ngo tishaye uyu munsi ngiye kureba umushere wanjye, nanjye nkagira ngo kuko ni ishere wagiye kureba nahagiye guhura na wa mushere wanjye twenda kubana. Baragiye barahararana batangira kujya baryamana, noneho njye ntangira kubona umushere wanjye asigaye anyihuza. Rimwe rero nari ndi kumwe na Fifi urumva turi kuganira bisanzwe, Fifi ari kunyereka undi muniga basigaye bateretana ubahuriye nimba ari kuri Tinda. Ubwo arangije ashaka kujya kunyara, agiye kunyara asiga telefoni yaho ngaho kwa kundi WhatsApp uri kwakira notifikasiyo Fibi washya notifikasiyo ahantu hose, ngiye kubona mbona message ya WhatsApp ije hejuru mbona ni wa mushere wanjye, ndavuga uti kandi nkandiho ndebe uno muntu, gutya nyinjira kuri ya message nsanga ni wa mushere wanjye, nimero nize amafoto naye, nagize amatsiko mpita ninjira muri chat mbona ibintu byose baganiriye, mbona mesaje zo hejuru amva zimaze n'igihe handitse uti ureba ukuntu byagenze neza byari biryoshye nsigaye nkukunda za love you zidashira, natunguwe no gusanga basigaye baryamana kuko narebye hejuru mu mamesaje mbona umunsi wa mbere babikoze umunsi febwi uwo muhungu ko abikora neza, mana yanjye nasomye mesaje ndumirwa maze kubona mesaje naburiza ntereka Fifi ko nazibonye, nahise nongera ntereka telefoni yahariye, uwo mwanya nahise mubwira uti ndagiye baranshaka, nahise ntansubira mu rugo. Ubwo wa mutipe naciye ku ruhande nahise muhamagara ndamubwira uti nabonye mesaje kuva ku itariki iyi n'iyi niyo munsi wa mbere waryamanyeho na Fifi byagenze gutya na gutya, umva n'ikiniga kiramfata n'amayeri araza, ndamubwira uti mwararyamanye uryamana n'inshuti yanjye kandi ubizi, rero umuntu ushobora kuryama n'inshuti yanjye kandi twenda kubana n'undi ntitunabana uzajya uryamana n'andi bagore b'inshuti zanjye, ntabwo byakunda ko nkomezanya nawe, ntabwo nkunda umuntu ugiriye iyo ngeso nyine yo gucana inyuma. Umuhungu yansabye imbabazi agira ati naramukundaga, birangira nyine mukatiye gutyo, mana niba tuzajya duhisha abakobwa bashiri bacu none se uzajya bigenda bite, ariko nanone reka tujye tugabanya umunwa tujye tubabwira bikeya bakeneye kumva ntitukababwira ibindi bitari ngombwa, naho iyo ugiye ujya kuratira umuntu nk'umugabo wanjye nkatungura neza nkafite igitsina kimeze gutya ngo kingana gutya na gutya ngakora utuntu tumwutu abagore bazi ubwenge arabyigumanira, nashaka kubwira ibintu by'umugabo rekareka cyakuze wenda atabizi ushobora kubivuga nyine umubwira uti wenda ukeneye inama, ariko igihe uzi ko ari ibintu byiza shabya byiza ugiye ubyigumanira abakobwa ntago ari beza kandi igitsina gore hafi ya bose bateye kimwe, wenda nanjye ntago navuga ngo niko nteye, ariko umuntu ashobora kuza akandatira umushere w'ibintu amukorera mumva ngize ishyari mumva cyangwa nanjye ndabyifuje nkumva iyaba byazabaho rimwe nkumva nyine ukuntu umuntu abikora, cyane cyane nk'iyo uri gutera sitori nk'umugore cyangwa se umukobwa ufite umushere w'umubihiriza, ushobora kuba ari nk'umugore ufite umugabo w'umurongora nabi cyangwa se bitagenda neza cyane mu buriri, waza ukamutera sitori z'ukuntu w'umugabo wagukoma ukarangiza bikagenda bite na bite,
umugore akumva yifuje umugabo wawe. Kandi umugore yakwihaye akavuga uti uyu ngomba kumugusha, ntabwo byamugora. Ugasanga aragiye agushije umugabo wawe kandi yanamuha neza kukurusha. Ugasanga umugabo watangiye kukwanga. Rero abagore bajye mumenya ibyo mubwira, mva ndi kubikubwira nk'inshuti yanjye. Ni ibyo ngibyo ushaka ko Fifi yari inkoresha, none ubu ngubu umva nta musheri ndabona. Imana yanjye niba nzakubona umusheri ryari? Ubu ndi single maze imyaka ingahe ndi single.